いわゆるビューマーでな、これ一番いい。あれでクリボクが癒されるの。困るわ、行くぞ、こう、歌うわね。あれ、困るわ、と、ファッションし、僕は風に見えんで、ゲイビラビコラ、ユンプラヤとながっちゅ。今なれろ、いきらねえさ。おいしいみれ、もいは、日本なまし。いや、ミュージック。いや。I am go. I am a Nakazarabon. I am go. Murija Shakisha. The women are fortunately. I am going to say. I am go. Nobody. Nafikiwe bose batangaza kabanyeshuri kari mu ishuri I Butare niko katari aha ngaha muri uyu muryango wanjye muryango yarangiye bisubirireyo bavandimwe rero ntatinze bose Imana ibaho umugisha nagira ngo ababyeyi bari imbere aha ngaha nabo babwire ntabwo abenshi ntabwo bari bababwiye hari ababyeyi bicaye aha ngaha uyu nguyu ni mukuru wa Diyama yitwa Kayitare uyu nahagurukiye ni we mukuru usigaye mu muryango wa Gahunga uyu nawe niwe nkurikira uyu ni murama wanjye mukuru w'umugore wanjye uwo nguwo ni agatamugeka umugore wanjye mukuru umurambo wanjye uyu ni mushiki wanjye nyirango abenshi muramuzi atuye hepfo aha ngaha nawe turaturanye ukaba mushiki wanjye hari abandi bavandimwe bari aha ngaha mutazi abakecuru mureba bicaye inyuma aha ngaha bakurikirana ni ba nyirakuru Odia mama wanjye uriya mugabo mureba w'indorerwamo ahagurikiye umurebe yarananshuze uriya ni murama wanjye ni musaza w'umugore wanjye yitwa Budari hari umusaza uri hariya udahaguruka ariko sinzi niba ari busindagire umusaza mureba nawe ni mukuru wacu ni umubyeyi wacu hari n'umukecuru nawe uri hariya ubu nawe ni umudamu we nawe akaba ari umubyeyi wacu hari n'uwo mugabo mureba ureba nabi nawe ni umuvandimwe wacu
rero rongera gushima cyane cyane shima abayobozi b'itorero ryacu bari hano ndagira ngo bahaguruke mu basuhuze nabo babasuhuze bongere bicare mbabarire mu byubahiro byanyu rwose hari abandi b'abavandimwe nabo ariko ntawe uwo ari we wese uri aha ngaha abenshi ni abavandimwe.